kuririmba ikintu cya mbere ni ukumva uri comfortable mu byo wambaye. Muri iyi minsi rwose hari abantu basigaye babikora neza, ugasanga yambariye agapantufre n'akajinsi, ugasanga yambariye agapantufre n'agakanzu, wumva akagenda ameze neza nta kibazo. Nawe rero niba utari wabyakira neza ibintu byo kutambara inkweto ndende zikubuza amahoro, tangira wige uhere ku gakweto gafite talon itari ndende cyane, ngufiya, gutyo gutyo, ugende gahoro gahoro. Ikaze ku mubyeyi magazine. Nk'uko mubimenyereye, turagezaho inkuru nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza. Nutarakora subscribe, yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe uburyo dukwiriye kumenya guhitamo neza inkweto tugiye kwambara. Impamvu y'iyi videwo ni uko akenshi usanga cyane cyane abadamu n'abakobwa usanga tutamenya neza igihe cyo kwambara inkweto dufite. Urugero, ugasanga wambaye urukweto rurerure rufite taro ndende uri kumwe n'umwana, wagendanye n'umwana, hahandi bigusaba guhora umwiruka inyuma, guhora umukurikira, ugasanga wambaye inkweto ndende uri kugenda ucumbagurika, uri kugenda ukabona nyine wabuze uko ugenda neza. Cyangwa se ugasanga niyo wenda waba utari kumwe n'umwana uri umukobwa, ugasanga uri kugenda nabi kubera inkweto bitewe n'ahantu uri, kuzamuka esikariye, uri gutambika ahantu, cyangwa se uri kugenda n'inkweto ndende mu muhanda w'igitaka cyangwa se kaburimbo, ugasanga abantu bari kukureba bari kubati nkuriya yarushwaga n'iki, nkuriya ari kugorwa n'iki, nkuriya ari mu biki, kubera iki, kubera inkweto wambaye. Rero nagira ngo niba ugiye guhitamo inkweto uhitemo inkweto bitewe n'ahantu ugiye, uhitemo inkweto bitewe n'ikintu wambaye, kuko hari igihe usanga nanone wambara urukweto ndende wambaye za jipo za gapira, ugasanga inkweto sorry, ugasanga ijipo iri kugenda wenda izamuka kubera ko ari gapira, wakubitiraho urukweto yabawe ugasanga nta kigenda pe. Niba rero ugiye kwambara urukweto rurerure, vuga uti wenda nambara ikanzu itaratse cyangwa se ngiye kwambara ipantaro, ku buryo biri buze kukorohera. Ikindi nanone ni ukumenya urukweto bitewe n'akazi uri bukora. Niba uri bugende kwirwa wicaye wenda mu kazi utari ubwideplase cyane nta kibazo, ambara agakweto wumva uri gufitingamo neza, agakweto wumva uri comfortable muri ako gakweto, uze kwirinda bya bintu byo kugenda nawe ubwawe wumva utari comfortable, wumva buri wese ari kureba ko urukweto rukurya, ko urukweto ari rurerure cyane. Oya, tumenye guhitamo neza inkweto tugiye kwambara bitewe n'ahantu ahariho. Ikindi nanone, ugasanga wambaye urukweto ugiye nko ku murongo wa bisi, cyangwa se wambaye urukweto uri bugiye nko muri fete ahantu uri buhagarare cyane, ugasanga inkweto ziri kukurya hahandi, utangiye no gutitira amaguru, utangiye gutitira mu mavi, utangiye kugenda wihinahinaho ufata buri muntu wese ukwegereye. Oya, burya rero no kurimba ntabwo ari urukweto rurerure gusa, ushobora no kwambara agakweto kari hasi keza kameze neza kari plug k'akabaleline, umva ukabona warimbye, ukaba uri comfortable ahantu hose ushobora kujyayo, ushobora kwideplasa bitewe n'igikenewe, aho kugira ngo za zindi ndende zirirwe zikuvuna, mbese ubihirwe n'ibintu urimo byaba ari ibirori cyangwa se akazi. Rero humura rwose kurimba cyane cyane kurimba ikintu cya mbere ni ukumva uri comfortable mu byo wambaye. Muri iyi minsi rwose hari abantu basigaye babikora neza, ugasanga yambariye agapantufre n'akajinsi, ugasanga yambariye agapantufre n'agakanzu, wumva akagenda ameze neza nta kibazo. Nawe rero niba utari wabyakira neza ibintu byo kutambara inkweto ndende zikubuza amahoro, tangira wige uhere ku gakweto gafite taro itari ndende cyane, ngufiya, gutyo gutyo, ugende gahoro gahoro ugabanya taro. Kandi nanone, akenshi inkweto zifite taro ndende usanga tuzibikiye ubusa. Urugero rwose ntababeshye, nanjye mfite inkweto ndende, ubu ndeba nkabwanditse nk'izi naziguriraga iki?
nyine hari ibintu tureba mu mafilme, hari ibintu tureba ku bastar, hari ibintu tureba natwe tugashaka kubishyira mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi ubuzima tubayeho atari kimwe n'ubwo bari abantu babayo. Dukenera gutega za moto, dukenera umva hari igihe umuntu yambara urukweto rurerure, wenda agiye guca kuri tapi rouge, wenda agiye mu bukwe, ariko bitewe n'ubustari afite ugasanga umva agomba kwambara icyo kintu. Rero natwe twebwe nta tapi rouge tugiye gucaho, umva nta hantu tugiye kwifotoza ntacyo, ariko ugasanga natwe twabyiganye. Mbere yo kugura urukweto rurerure, aho kugira ngo rutume dupfusha amafaranga ubusa kubera ko twarukunze, tugura agakweto kagufiya keza katubereye, kaduha amahoro igihe tukambaye, sibyo? Rero duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, tumenye inkweto tugomba kwambara, tumenye inkweto tugomba kwambara bitewe n'ahantu tugiye. Niba uvuga uti ngiye ahantu ntabwo ndi buze gukenera kugenda n'amaguru cyane, wenda ndava mu rugo ndi mu modoka, ngera aho ngiye ndi mu modoka, nze gusohoka nicare muri fete cyangwa se mu misa cyangwa se mu rusengero, nambara agakweto karekare, ntabwo ndi bwidepurase cyane, aho nta kibazo. Ariko wikwambara urukweto rurerure, uri bujye ku murongo wa bisi, uri butege moto ngo nuyivaho ugende uhinamirana, oya. Kugira ngo umuntu yubahwe nawe agomba, bigomba kumuturukaho. Wa muntu rero ukuntu uri kugenda uhinamirana wambaye inkweto ndende, wananiwe kugenda rwose azavuga ati uriya muntu ntakigenda. Kandi niwe yambaye agakweto keza, kagakweto karinganiye katagutega, uri buteyemo tukavaho neza ugenda, uri uve muri bisi ukajya aho ugiye neza nta kintu bitwaye. Wowe ambara ikintu wumva kiguhaye amahoro, ambara ikintu wumva kiri bugufashe kubaho neza ahantu ugiye. Duhanire rero kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, dufashanya, twungurana ibitekerezo, hanyuma rero dukomeze tubeho neza ubuzima buryoshye. Murakoze cyane ahatarakora subscribe, muyikore, mukore like, mukore share, hanyuma rero tugumane ku mubyeyi magazine. Murakoze cyane, nawe utaha. Bye.